Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru pero nkaba ngiye kubagezaho amateka ya Rock Entertainment. Abafana ba Rock Entertainment aho muri hose ndabasuhuje, Nyagasani nabahe umugisha utagabanyije. Twakomeje, Rock Entertainment akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki ya 1 y'ukwa 5 2019. Rock Entertainment akaba afite abantu bamukurikirana cyangwa se aba subscribers bangana n'754,000, nibo ba subscriber afite. Akaba amaze kugeza video ku rubuga nka YouTube zingana na video 382, nizo amaze kuhageza. Mbabwira ngo abantu bamaze kumureba bose ku rubuga nka YouTube bangana na miliyoni 47. Ya kanze mbagezeho imbuga nkoranyambaga akoresha, haza nka Apple Music cyangwa se Apple Music, Twitter, Instagram na Bicons. Izo nizo mbuga nkoranyambaga akoresha. Niba uri umufana we wamukurikirana nk'ibisanzwe. Ya abantu benshi bakomeje kuvuga ngo se ari Rock Entertainment na Bruce Melody, umuntu uhembwa menshi ninde? Ya twakomeje, Bruce Melody we akaba afite miliyoni 93, nizo zimaze kumureba ku rubuga nka YouTube, akubye Rock inshuro ebyiri. Akaba Bruce Melody we amaze gukora indirimbo we zigera ku 146, akaba afite aba subscriber bamukurikirana 647,000. Ariko kubera ko ari umuhanzi niwe uhembwa menshi, uretse ko nanone Rock Entertainment afite ama channel menshi cyane atandukanye, ndaza kuyabagezaho mu kanya, n'amafaranga bahembwa buri kwezi ndaza kubibakorera neza, mbibagezaho gatanu kuri gatanu. Ya nkomeza kwakira abantu mwese mugeze kuri uyu muyoboro bwa mbere. Muramenye nimugende mumeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niba wahageze, kora subscribe, like, comment. Ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Ya ntabwo uri igitambambuga, ntabwo wabura icyo ushoboye watanga. Like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi cyane. Nkomeje gushimira abantu mugenda mukora like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo, mugakora subscribe. Ya mwakoze cyane, mukomereza aho ngaho, mwagure uyu muryango kugira ngo YouTube izawagure uyu muryango wanyu, izawagure ugeze no ku bandi bantu bakeneye ubufasha dutanga hano n'ubumenyi ku buntu ibibagezeho. Ikindi, twamamariza ubuntu, ibintu byose ni ubuntu hano.